Ubugeni nkora muri ubu ngubu buri mu bice bibiri, nkoresha amarangi ngashushanya bitewe n'ubutumwa ndi gutanga, ndetse nkanakoresha imyanda itabora kugira ngo mbashe gukoramo ibihangano bitanga ubutumwa, cyane cyane gukangurira abantu kwita ku bidukikije. Navuga ko nabyinjiyemo kuva nyiri umwana, ariko ntasobanukiwe neza ibyo ari byo. Nakundaga gushushanya, ngakunda kuko nabonaga ukuntu mama yajyaga adoda n'urushinge nkamwigana nkabasha gukora utuntu dutandukanye. So navuga ko ibintu by'ubugeni cyangwa guhanga nkoresheje intoki nabikoze kuva nyiri umwana, ariko noneho nza kugira amahirwe yo guhura n'abahungu bize ku Nyundo kuri Facebook. Niga muri secondaire ngiye kuyirangiza, noneho mbabaza niba najya njya kureba ibyo bakora, baranyemerera nkajya njyayo. Gutyo nuko natangiye gukora ku irangi, ariko mbere nakoraga amaherena nkoresheje ibitenge, ngakora n'utundi tuntu tw'imitako. Narabikundaga ndetse no gushushanya, ariko ntazi uko byitwa, nta nabiha izina. Birumvikana kuko nari nkiri umwana. Gutegura amamurika bikorwa cyangwa amamurikagurisha, nabyinjiyemo muri 2022. Nabyinjiyemo kubera yuko nabonaga yuko abakobwa bakora ubugeni barahari, ariko ntabwo abantu bazi ko duhari. Ugasanga niyo haje wenda akazi cyangwa n'ibindi bintu byadufasha gutera imbere, kuko abantu batatuzi ntago bitugeraho. N'ikindi gihe wenda nkajya njya mu mamurika nkavuga se kuki nta bakobwa bahari, bamwe bakambwira ntabo tuzi. Ugasanga hari ibintu byinshi bitandukanye. Rero ndavuga reka nshake igisubizo kuri icyo kibazo gihari. Ndavuga rero reka ntangire gukora amamurika arimo abakobwa gusa, kugira ngo bamenye ko duhari, n'ayo mahirwe naza natwe tube twayabona tunabashe kuko nemera ko kubona umuntu umeze nkawe akora ikintu bituma wumva yuko ugishoboye. Wenda n'abartiste b'abakobwa barimo kugenda bazamuka babone abo bashobora kwigiraho. Icyo nungukiyemo nishimira cyane nuko njye ntangira gukora ubugeni nari nzi abakobwa nka babiri, umwe yarajya kwiga undi yarakoraga, wabonaga turi bake cyane. Ariko ubu ngubu niba waza mu imurika ririmo abakobwa 20 kandi bose ntabahamagaye, nzi ko twihurije hamwe dushobora no gukora imurika ririmo abakobwa 50. Ni intambwe nziza yerekana ko hari icyagiye gihinduka. So kuva wenda njyewe natangira gukora amamurika, icyo nishimiye ni uko umunsi kundi ngenda amenya abakobwa bakora ubugeni, kandi batari n'i Kigali gusa, bari i Rwamagana, bari i Musanze, n'aha muri exposition barimo abamwe babana wenda n'ubumuga. Ugasanga nyine turi ugenda ubamenya kuko urimo urategura amamurika, mugenda mumenyana, ukabona rero muri kuba benshi, na industry muri rusange irimo gukura. Ugasanga rero ni ikintu cyiza cyane nishimiye ko nabashije gufata intambwe nkavuga ngo reka nkore ibi bintu, kuko nabishakaga kuva kera, ariko nabashije kubikora muri 2022. So navuga ko nishimiye cyane ko nyine umubare wazamutse, kandi ndi no kubona abakobwa benshi babikora babikunze, bitanga icyizere cy'uko ejo hazaba heza cyane kurushaho. Inama nagira abakobwa muri rusange ni uko bakwitinyuka kuko turashoboye, noneho ahubwo tukumva yuko mu byo dukora tugomba gushyiramo umuhate, tugashishikarira kwiga ndetse no gushaka nyine gutera imbere, kugira inyota yo gutera imbere. Bizana no kwiga, bizana no gukora, kuko hari byinshi dushobora kugeraho. Twebwe dufite amahirwe ko twavutse muri generation abakobwa bafite ababasapotinga, bafite ababatera ingabo mu bitugu kugira ngo babashe kugera ku byo babasha kugeraho. Twa dufite n'amahirwe yuko hari abagore benshi bakoze ibintu byinshi dushobora kureberaho, tukabigana niba ariko nabyita, cyangwa tukiga gukora ibintu neza. Muri rusange wenda inama naha aba artiste ni ukumva yuko tujye dushishikarira gufashanya kurusha yuko twakumva yuko bagenzi bacu ari ikibazo, kubera yuko nemera yuko
l'union fait la force. Iyo turi hamwe tugafashanya tugera kure byihuse kurusha uko wagenda wenyine. Rero ikintu mpora mvuga nuko abartiste tuba tugomba gufashanya ukishimira iterambere rya mugenzi wawe. Kuko mpora njye mvuga ikintu cy'uko niba urugero mbonye chance runaka nkagenda ahantu wenda tuvuge ko ari amarushanwa yabereye hanze y'igihugu. Undi munyarwanda nabona ayo mahirwe bizamworohera kuko hari uwamuciriye inzira. Rero niyo mpamvu ni emphasizinga cyane ku kintu cyo gufashanya tukumva yuko biba byiza iyo tubigezeho twese kurusha kuba wagera ku kintu wenyine. Duhindura imyumvire tujye dufashanya kugira ngo twese dutere imbere tuzamukane.